hanyuma rero reka dutangire n'urubuga rw'imikino duhere mu karere ka Gisagara. Muri aka karere ka Gisagara hatangijwe uburyo bwo gutangiza ku mugaragaro Academy ya Gisagara Volleyball Club. Ku murongo wa telefone turi kumwe na Bwana Muhire Norbert, akaba ari umuyobozi w'iyi gahunda yo gutangiza Academy ya Gisagara Volleyball. Waramutse neza cyane Bwana Norbert. Baramutse neza. Ni amahoro? Ni amahoro, Gisagara ni amahoro, namwe ni amahoro. Natwe turashima Imana. Tubahaye ikaze mu rugo rw'imikino kuri Radio Rwanda. Murakoze cyane. Gisagara Volleyball mugiye gutangiza ku mugaragaro Academy igamije kurera no kuzamura impano z'abana bakiri bato bagomba gukina umukino wa Volleyball. Iyi gahunda imeze ite? Se abana bazatangira ni Academy bamaze kuboneka, mwabakuye hehe? Murakoze cyane. Imiterere y'iyi gahunda ishingiye cyane ku bigo by'amashuri, cyane ko mu mashuri ariho dufite abana. Birumvikana ishuri riba rifite abana ibyiciro byose, kuvana ku myaka mito kugeza ku ngimbi. Niyo mpamvu twahisemo cyane ko abafatanyabikorwa muri iyi gahunda bazaba ibigo by'amashuri, kuko aribo bafite abana mbere na mbere. Abana warumbajije rero ikijyanye n'abakinnyi bazatangirana na Academy. Abakinnyi barahari, twarababonye, twagiye tubakura mu marushanwa, twagiye dutegura ahuza ibigo by'amashuri hagati yabo, tukarebamo abarusha abandi, ariko ntabwo twavuga ko twarangije. Yego. Kuko tuzakomeza uko amarushanwa agenda, uko tugenda tubona abana tuzadukomeza twongeramo, cyangwa se tunabakurikiranira aho bari. Dushobora kandi no kureba no mu tundi turere, ntabwo ari gahunda ya Gisagara gusa, ni gahunda yo guteza volleyball imbere mu Rwanda, ahubwo nuko tubyinjiyemo mbere y'abandi nka Gisagara, kuko Gisagara brand name y'akarere kacu na volleyball irimo. Hanyuma abwa Norbert, nababaza uburyo nyine donc mwatoranyije abana mwabanje gukora ama competition, nibyo mutoranya beza kubarusha? Tuvuge nk'urugero, umwana yibereye nko mu mukindo wa Makwaza akaba afite impano ya volleyball, Gisagara turayibona kwirindora, yazahagera ate? Bigenda gute nyine kugira ngo abana atazagira uhezwa no kuba wenda atuye kure? Biroroshye cyane, twebwe nk'uko nabikubwiye bishingiye ku mashuri, kandi abayobozi b'amashuri nibo bafatanyabikorwa kandi barabyemeye bose, nibo ba mbere banashinzwe detection y'abana. Igihe umwana bamaze kumutwemerera ko ashoboye, natwe twamaze kohereza abatekinisiye, bamaze kubona ko umwana ari ku rwego rwose rushimishije, afite impano wazamure igakura, umuyobozi w'ishuri rye twumvikana uburyo umwana dushobora kumukurikirana twifashishije abatoza dufite bacu, bashobora kumugeza ku rwego yakina volleyball rwose nk'uwabigize umwuga, agasa nkaho yakorera imyitozo ahari. Mu mushinga wacu buri kigo cy'ishuri kigomba kugira ikibuga cya vole, tukazanabafasha kuzamura urwego rw'abatoza ba animateri sportive mu mashuri. Hanyuma abana bazabifatanya gute n'amasomo? Imyitozo izajya iba ryari? Ubwo nicyo nshaka kubaza, ko tubizi nyine ko amasomo nayo bafata umunsi utari amasaha atari make. Mwebwe imyitozo ubwo bazajya bayikora ryari? Bazajya bahura ryari? Encadrement muri rusange bwizajya ikorwa gute? Ngira ngo mu ngengabihe y'amasomo nta abana bagira igihe cyo gukina. Igihe cyo gukina nicyo tuzajya twifashisha cyane, noneho tukagerageza no gukoresha amasaha y'inyongera ku bana bari muri gahunda ya development, ndetse n'igihe cya za weekend, kubera ko ni abana biga bataha bo mu mashuri abanza, birumvikana nabo biga bataha, nabo muri za 12 na 9 years n'abiga bataha. Dushobora ku gahunda ni ugukoresha weekend n'amasaha y'inyongera n'igihe cy'amasomo cy'amasaha yagenewe ikiruhuko mu mashuri, nacyo tukagikoresha. Umwanya wo turawufite, icyangombwa ni ubushake dufite bwo kubikora no kubigeraho. Umwana uzajya utoranywa kujya muri Gisagara volleyball azajya afashwa iki
usanzwe kubera ko tuzi ko amikora adahagije wenda ku urugero ashobora kuba atashobora kwigurira suplesi imufasha kwitabira imyitozo cyangwa se no kuba afite wenda imyambaro ihagije yamufasha gukora imyitozo so muzamufasha iki muri rusange kugira ngo nyine iyo mpano ye itazimira umwana wagaragaje impano tuzajya tumufasha ari ukubona iby'ibanze akeneye ibikoresho bya siporo kwemeranya neza ko bihenda umwana w'umukene hari igihe atayibona kandi afite impano uwo azafashwa kubona ari imyenda yo gukinana ari inkweto zo gukinana ndetse niyo aba ari n'iby'ibanze ku ishuri kumufasha uburyo bwo kwiga tuzabimufashamo ya kugerekeranye n'ababyeyi ni gahunda mugiye kwa mwatangiza kuba umubyeyi yarekura umwana akaza gukina hari igihe bigorana ku babyeyi ho hari cyo mwatangiye kuba mwabikoraho ngo mube mwabaganiriza kuri iyi gahunda igiye gutangira ibyo dufatanyije n'ubuyobozi bw'akarere ari nabwo kandi akarere ka Gisagara ni umufatanyabikorwa ni bo nyiri umushinga ariko twabyita n'abafatanyabikorwa y'ibanze batangiye na gahunda ya mobilisation mu baturage volleyball Gisagara ntabwo ari ikintu uvuga ngo nticyumvikane barabyumva ababyeyi no kugera muri wa mukindo wa makwaza mwavugaga abaturage b'akarere ka Gisagara bamaze kumva volleyball cyari cyo binyuze ahanini cyane ku buyobozi bw'akarere ariko nk'uko wari ubivuze nta ari igihe umubyeyi yaba akaba atabyumva tuzabegera nabo tubaganirize igihe habonekamo uwo dukeneye kuganiriza ariko ntekereza ko ikintu cyiza nta mubyeyi wakirwanya cyane ko kiba gifitiye akamaro umwana we ntawakwanga ko umwana we atera imbere nobe ubu hagiye gutangira amarushanwa nyine muri iyi wikendi ejo ndetse no ku cyumweru atangiza ku mugaragaro Gisagara Volleyball Academy ku ikubitiro twavuga nyine ko mutangiranye abana bangahe bafite abatoza bangahe dufite abatoza bagiye gutangira n'abana ni bangahe abana mu mwatoranyije nyine muvuga ngo abangaba nibo bagize Gisagara Volleyball Academy ni bangahe kugira ngo abatoza ba Academy ni babiri birumvikana hari umutoza mukuru n'umwungirije tukagira na centre ebyiri tukagira centre yo muri groupe scolaire Saint Philippe Neri do Gisagara tukagira na centre ya groupe scolaire Mugombwa ariko turimo turateganya no kugira andi masantere agiye ashamikiye kuri ayo ngayo hirya no hino mu karere ka Gisagara reka ni initiative ya Gisagara Volleyball n'akarere nta bandi bafatanyabikorwa mufite ngira ngo ni initiative ya karere ka Gisagara ifatanyije n'abayobozi b'amashuri yo mu karere ka Gisagara biciye muri asosiyasiyo ya siporo skolere noneho na n'ikipe isanzwe y'akarere ka Gisagara nkuru igomba kuba umufatanyabikorwa w'imena kugira ngo abana bacu babone aho bazamukira babone egisperiyanse bakura kuri bakuru babo ndetse n'umutoza mukuru wa Gisagara Volleyball Club afite inshingano zo gutanga ubufasha buri tekinike ari amahugurwa ari ukurikirana kugira ngo umushinga uzagende neza reka tugushimire cyane rwose muvandimwe Muhire Norbert murakoze cyane ngayo nkuko rero akaba ari gahunda igiye gutangirizwa hariya mu karere ka Gisagara ni gahunda nziza ngira ngo iki cyari ikibazo Joseph nuko abana bavugaga ati dufite impano ariko twabuze aho tuzigaragariza nkanjye nakoreye mu majyepfo hariya ihuye Gisagara ni ahantu hamwe hari impano za vore unyura ku muhanda ukabona abana barimo barakina bashyize akagozi k'ibirere ukabona barimo baratera agapira k'ibirere bibangiye akarere ka Gisagara gafite imirenge hafi 13 utugari hafi 59 imidugudu hafi 500 urumva ni akarere kanini kubona ugenda ushakamo impano mu kuzamura volleyball ya Gisagara nkaho twebwe tuvuga mu Rwanda ko ari igicumbi cya volleyball ni ibintu byiza rero kuba iri rero rigiye kuza n'andi ma ekipe azagenda abireberaho twabonye ama ekipe akomeye hano mu Rwanda nka za Pere
ariko icyo gitekerezo ntabwo cyari cyabaho. APR ya foot ifite academy ikagira na n'ikipe muri deuxième division ni ya basket bafite intare muri deuxième division, ariko kuba Gisagara bo mu ntumbero zabo urareba nk'ibi bintu ministeri yashyizeho local government ivuga yuko akarere kagiye kuzajya gashyiramo no mu mihigo sport. Urumva iki ni ikintu nagisagara ubwacyo yanamurika ari kavuga ati twebwe muri mu mihigo yacu none dusigaye dufite n'irerero, nubwo dufite na ekipe nkuru nkagisagara volleyball club itwara n'ibikombe, ariko none dufite n'irerero byatangiye mu buryo bw'ubu. Nuko ntawahita biteruriye hamwe ngira ngo ari ibitekerezo. Nigeze kuganira na Edmond SG wa Gisagara volleyball ambwira ko uretse na academy barashaka kwandikira n'ikipe mu cyiciro cya kabiri. Deuxième division. Noneho umwana akava muri academy akaba agomba kuzamuka akajya mu cyiciro cya kabiri mu ikipe ya Gisagara, akayivamo agatajya mu ikipe nkuru ya Gisagara, cyangwa akarambagizwa n'andi makipe akajya muri UVC, muri UVC akajya muri KVC n'andi makipe yose ari mu cyiciro ari muri mu cyiciro cya mbere cya volleyball hano mu Rwanda. Ngira ngo ni initiative nziza. Hanyuma ikintu ngenda kunze niyo icyo bita proximity. Urumva ni hafi Saint Philippe Neri ni hafi ntago ari hafi. Urumva icyo bita proximité. Saint Philippe Neri ni Ndora ni murenge wa Ndora. Noneho indi centre bayishyira muri Mugombwa. Urumva ngo ishize muri Mugombwa, urebye kuri map ya karere ka Gisagara uvuga ngo iyo ushyize centre imwe Ndora ubawegeranye n'abantu b'isave sibyo ubwo murenge wa Save ubigereje aho murenge wa Gikonko bari hafi yawe, bazakibiriza aho ngaho bazakibiriza bari hafi yawe na mamba bari hafi yawe. Noneho wajyana indi imugombwa ubwo tayari bamaze kwiyegereza abandi bo mu bice byazajya Ruteja n'ahandi na za Nyanza na za Kigembe. Yes. Uvuga ngo icyo gihe wa mugani nkuko yabivugaga Muhire Norbert, icyo abantu babasaba nuko bakwagura centre wenda zikaba enye, ndumva aribwo byakunda nyine yuko muri rusange akarere kose kaba kabaye covered, ariko na initiative nziza cyane. Impano rero ni iki Joseph? Ababyeyi uretse abigisagara gusa, ababyeyi babona bafite abana bari mu karere ka Huye, Nyamagabe na Nyanza n'ahandi, babona bafite abana bafite impano yes. Bagerageza bagashaka abavandimwe bakavuga ati umwana wanjye najye kuba wenda kwa Grand Frère utuye Igisagara cyangwa Ihuye kuko Ihuye byaroroshye umuhanda iminota 20 ukaba ugeze za Ndora no ku igare wa Kanyongo kigirayo kuko gusa icyo kintu wari uvuze cyo kuba Huye, Nyamagabe yewe na Nyanza nabo barebera kuri icyo kintu. Nimba ufite umwana ufite iyo mpano yo gukina volleyball wayo note uzategereza ko azajya muri mu mashuri za Christ Roi, azaza kuri hano azajya bajya muri groupe asanzwe akunda volleyball. Vuga ati nimba Igisagara hariyo academy ikagiyeyo ibisabwa ndabyujuje, reka agiye kandi urumva ni muri weekend bazajya bakora, ntabwo ntagaye bya ndingo bya buri munsi ku buryo umwana yaturuka Inyamagabe muri weekend agiye gukina volleyball. Wenda ubufatanye bw'akarere no gusobanurira ababyeyi bazabibumvisha, ahubwo ikibazo cyaba gisigaye ni wa mubyeyi w'Inyamagabe na Nyanza na Huye, uburyo umwana yazajya Igisagara nimba nabo bazabyemera iyo approach. Wenda Norberin twibagiye kuba twakimubaza ese umwana w'Inyanza yaza Igisagara mukamwamwakira akazajya aza gukora muri weekend, icyo nacyo cyaba ari ikintu cyiza ku buryo wabufashiriya zone yose y'amajyepfo, ugurumva Nyanza, Huye, Nyamagabe yewe utibagiwe na Nyaruguru, kuko buriya Nyaruguru nabo bafite ekipe ya deuxième division muri volleyball. Ubwo muhoza hariya Nyaruguru nabo bafite ekipe ikomeye muri volleyball, nabo why not abana biyumvamo volleyball b'Inyaruguru nabo batamuruka ngo baze hehe Igisagara. Gusa ni ikintu cyiza Jerome na staff y'akarere yose muri rusange twabashimira, ubwo urumva n'andi ma ekipe yareberaho n'utundi turere ku buryo nimba ari impano muzi nimba ariyo kwiruka nka Nyaruguru peruka bafite atletisme ikomeye nayo. Ubwo muhoza n'abayobozi baho ngaho rwose Nyaruguru namwe mwari uburyo nimba ari academy ya atletisme igiyeho Ihuye nabo bispecialize we bo bafashe Mukura nayimeze neza bashyiraho akademi ya Mukura nyine bayikora ifatika irahari, ariko
nibashiremo nyine ni mongere oya ibi bintu Ferwafa yazanye wenda duse tujya mu mpira nuko twari turi mu karere ibi bintu akatwa tatanyize volleyball ya gisagara tugira gahunda ya launch yayo muri rusange uko iteguye abantu bari gisagara bazanaryoherwa cyane muri iyi weekend kwera ko mu rwego rwo gutangiza iyi gahunda hari ibikorwa byinshi cyane byateguwe kugeza ubu hazaba imikino itandukanye hari amakipe amaze kwemera yamaze kwemeza kuzitabira iki ibikorwa byo gufungura ku mugaragaro Gisagara Volleyball Academy mu bagabo muri Serie A Gisagara Volleyball izakina na UVC United Volleyball Club yahoze ari UTB ubwo yamaze kwemera kuzakina na Gisagara aho ni mu bagabo mu bagore Rwanda Revenue Authority Ruhango ndetse na URA ya Gikondo bamaze kwemeza ko bazitabira gukina urumva ko Gymnase rwose izaba irimo iravugirirwamo ibiro byinshi cyane hanyuma Serie B muri Serie B hazaba harimo Christ Roi hazaba harimo Groupe Scolaire Officiel y'Ubutare harimo Petit Seminaire Virgo Fidelis dore ahantu hari ibiro byinshi cyane harimo Groupe Scolaire Mugombwa harimo Gisagara Volleyball Academy harimo URA ya Nyarugenge harimo GTC TVET School GTC TVET and Secondary School ani muri Serie B hariyo mu yisumbuye noneho akaba abazakina muri O level ugore muri secondaire na secondaire namo muri Troncome none Groupe Scolaire Mugombwa Philippe Neri Groupe Scolaire Saint Philippe Neri Gikonko Catholique ndetse na Groupe Scolaire Saint François d'Assise Ikans hakaba O level y'abakobwa hazakina Groupe Scolaire Gikonko Catholique Groupe Scolaire Saint Philippe Neri Groupe Scolaire Gikore ndetse na Groupe Scolaire Mugombwa ari makobwa cyane mu buri primaire none primaire azakina abantu azakina Groupe Scolaire Mugombwa Groupe Scolaire Gikore na Groupe Scolaire ya Gisagara primaire mu bakobwa Groupe Scolaire Gikore Groupe Scolaire Mugombwa Groupe Scolaire Gikonko Catholique na Groupe Scolaire Gisagara mu bavetera hazakina Unity y'Ikirehe hakine Umucyo Volleyball Club ni ikipe yanjye nakinaga mbere Umucyo Sande yakinaga Afrika Musa Sashibe no kwa padiri yarakiniraga aramwiranga ari Musa Sashibe bone utwakiniraga Umucyo uzaba umurika hariya niko twa niyo yari siroga ya twakaraga mikino naegere umucyo uramurika nagiyeka aba ni abavetera bazitabira iri rushanwa muri rusange ubona ko ari byiza cyane rwose yitwa Gisagara Volleyball Academy kabisa akaba ari uburyohe cyane ubwo birumvikana muzajye mugufasha iyi Gisagara ku launchinga hanyuma icyo wari ugiye gukomozaho Joseph Mukanya anaho dusoreza ni specialization abantu bagashaka icyo bi specializamo ariko bagafasha aba federation kuzamura impano z'uwo mukino runaka nicyo navugaga twari tugeze nkihuye nimba huye ifite mukura ariko nta academy tubona ya mukura ubwo urumva kuzamuka ntabwo twabibona muri volleyball rero urumva nimba Gisagara ibitangiye ikabitangira ku mugaragaro nka equipe dufata ikitegererezo muri volleyball kuko nimba Gisagara ije igakubita APR igatwara igikombe ibikombe byose bitaye Gisagara suko ngo akakanya babigezeho ntabwo babyutse ngo babirote ni initiative bihaye barubaka kirekire ni Gisagara yatangiye ikina volley ariko kabona ibikombe ntabwo birimo biraza ariko Gasana Jerome nako Meya Jerome Rutaburi Ngoga uyu munsi wabaye ko ibintu bimeze neza ni ikiragano cya Leandre akiri Gisagara abasigira igikorwa remezo nka Gymnase nkiriya utashobora kujya hariya ngo ipfushe ubusa ni ikintu rero twavuga yuko Igisagara batsinze igitego cy'umutwe ni ikintu cyiza wenda barabitangije no kuzabishyira mu bikorwa ni ikindi kuko ibyo bavugaga nibyo Gisagara bakoze bateye intambwe nziza cyane bafashije abana ni impano zabo bo mu karere ka Gisagara kutazapfukiranwa icya kabiri bo ubwabo ni brand ikomeye cyane akarere ka Gisagara bari basanzwe bafite ikipe ikomeye none bashyizeho na academy ni imikino izahabera urumva ni ukongera kuzamura yaba ari uguzamura donc abantu baje kwitabira iyo mikino hari amafaranga bazasiga mu karere ka Gisagara hari abantu nyine bazajya baza gusura Gisagara kubera ko hari volleyball ni kuzamura brand ya karere icya gatatu bafashe federation ya volleyball ifite gahunda nyine n'umuntu
mu mukino wa volleyball mu Rwanda nayo ibonye aho igomba guhera nyine ibonye ahantu hari academy ubwo birumvikana ko barimo baragenda babafasha kujya mu ntego zabo no ku no kuzuzuza so ubwo icya utundi turere twafatiraho urugero nuko akarere ka runaka kahisemo mukino kagomba ku specializamo kakawuha intego kakawubaka kakagendera ku bintu binyine bifatika bavuga bati ku mwaka wa mbere tuzakora iki wa kabiri iki wa gatatu dukora iki nkuko waruvuze muri mukura niba bafite ikipe ya mukura nziza iri mu myanya itatu ya mbere niba zamura na academy ya mukura nayo ibimeze neza gicumbi football ntago birimo biragenda neza ariko gicumbi handball irazi gakina igatwara ibikombe ubwo niba vuge ngo turazamura ikipe ya handball ya gicumbi dushyireho na academy ya handball ya gicumbi ubwo abana bibona muri handball bakine ariko nanone bashyireho na academy ya football kubera ko bafasha ama ekipe abiri niba bishoboka nimba bishoboka ejo bundi nanyarukiye inyamagabe nanyarukiye inyamagabe naganirije umuyobozi w'akarere Elide Brand tuzabinyuzaho turebe uburyo bimeze bafite ikintu kinini yansobanuriye cya projet kinini cyane kitwa Amagaju Legacy Amagaju Legacy yes ni byakomwe mu nkokora na COVID ariko uyu munsi projet y'Amagaju bafite mu minsi iri imbere bo arakubwira ngo ni ikintu kinini kizatuma dufata sport muri rusange mu karere nta mwana n'uyu n'umwe uzapfukiranwa bakore academy gakomeye y'Amagaju football cyane cyane he urumva Amagaju afite utudemi tujye dutandukanye dukorera za kitabi hariya bakubana kubona nk'umuzi wari Nyamagabe bafite academy gakomeye Amagaju rero nicyo kintu meya yambwiraga ati birababaje nko kubona tujuru dustragoringa mu gushaka abakinyi abanyamahanga ati ibi ngibi bigahita bihuzwa n'iki na cya kintu president Ferwafa president wese utowe kuyobora federation ngo nzubakira ku mupira w'abana icyo kintu tukagitegereza tukakibura karangira ntakirangira undi ugiyeho gutyo urumva rero uturere dufite ayo ma equipe nkuko minister wa government yabivugaga bakore ikintu kitwa imihigo sport ijye mu mihigo urumva nimba koko mushaka kuzamura izo mpano wenda uyu munsi iyo volleyball ya Gisagara irabikoze za Nyabihu nta ma equipe tuhumva za Nyabihu abaza cycling abaza cyclisme yes urumva nabo hari Nyabihu nyine cycling academy bayishyiremo imbaraga Musanze bafate Musanze nyine ibikipe ikomeye gicumbi yo kuregarega ngize ari equipe imanuka akandi karere tutabonamo ni akarere Nyaruguru nyine wayizwe ikomoka Nyaruguru uyu munsi ako gusa ibikorwa remezo nabona herukaga biragenda bibasatira kabumbu yaraje nta bintu byo kwitwaza nyaboneka irahari ibitaro birakomeye ibitaro bya munini bimeze neza urumva mu byukuri abantu nibubake nta bintu byo gufita ngo urareba ngo imana president wa republika n'ugihora avuga ati ibi bintu nimba bitunaniye ingoro rero se bimeze bite ingoro ni henshi cyane ubwo buri wese azagenda afata uruhande yibonamo muri rusange reka tuze twerekeze mu karere ka Muhanga tuganira kuri Muhanga nayo irimo irastaragoringa rwana no kugaruka mu cyiciro cya mbere ariko hagati aho tubwire ko tufafite inkuru nziza hamwe na Samsung 250 Ya turi kumwe na Samsung 250 ubu Samsung 250 yabazaniye version nshya ya Samsung igezweho ku isi yose Samsung S22 Samsung rero S22 ifite umwihariko night graph kamera iyi ubu ifite ubushobozi bwo gufotora amafoto meza ari nijoro jima rwose irakumyatura rwose gatuvuga ati iyi foto se ni he kandi ati ni oji he iyi foto iturutse he ugurumva rero gura rero telefone ya mbere mu Rwanda iguha umunezero wo gukoresha internet inyaruka ihambaye kuko ariyo yonyine ikoresha network ya 5G Samsung rero S22 ikoranye Galaxy Zero Free koa na bateri ifite 5mAh biyiha kumara iminsi ibiri yose itarashyiramo umuriro Samsung rero 250 bakorera mu igorofa rya Kigali City Tower imbere ya gato cyane ya station ubundi yahariya imbere ya Tedemir harangwa rero kandi n'ibyapa binini bya Samsung 25
kumbuga nkoranyambaga zabo 250 Samsung 250 kumbuga nkoranyambaga zabo zose rero murayihasanga mwaduhamagara kuri 0788 3689 91. Yes, hanyuma rero internet ibaho byinshi bishimije kandi bifite akamaro, ariko nanone hari ingorane abana batazi bashobora guhura nazo igihe bari kuri internet. Bana namwe rubyiruko, mukoreshe murandasi ariyo internet, mwiyungura ubumenyi aho kwimaraho umwanya mu bitabafitiye akamaro. Mu gihe hari umuntu mutazi wasabye ubushuti, amafoto, mwirondora amakuru ajyanye n'ubuzima bwanyu bwite cyangwa ubw'umuryango wanyu, ntimukayamuhe, ahubwo mujye mwihutira kumenyesha ababyeyi cyangwa undi muntu mukuru mwizeye. Babyeyi namwe bare ni inshingano zanyu gukurikirana hafi kwa abana bakoresha murandasi internet kugira ngo mubarinde ihohoterwa bashobora kuba bakorerwa. Nimubafashe guhitamo imbuga zigisha kutamara igihe kinini kuri internet. Mwemeranywe ku mabwiriza yo gukoresha ikoranabuhanga, mubabere icyitegererezo mu kurikoresha neza. Nimubabuze kujya basubiza ubutumwa bwoherejwe n'abantu batazi. Mubashishikarize kubaganiriza ibyo akora naho n'abaganira nabo, by'umwihariko igihe yifuza kujya ku mbuga nkoranyambaga. Mukeneye ibindi bisobanuro cyangwa se ubufasha, no guhamagara nimero ya NCDA ni 7111 RIB ni 1 1 6. Ubutumwa kaba bwa Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango MIGEPROF n'ikigo gishinzwe imikurire no kurengera umwana NCDA ku bufatanye na UNICEF Rwanda. Hanyuma rero dukomereje mu karere ka Muhanga, ikipe ya AS Muhanga yateguye umukino wa gishuti igomba gukina n'ikipe ya Rayon Sports ku munsi w'ejo kuwa gatandatu ku isaha ya 9:00. Ku murongo wa telefone turi kumwe na Bwana Robert. Waramutse neza cyane Robert. Waramutse Claude Joseph. Waramutse. Namoro tumeze neza. Yes, hano ibaruwa ya tariki 23 z'ukwa gatatu 2022 yabasubizaga ibemerera ko muzakina umukino n'ikipe ya Rayon Sports nk'uko mwari mwabisabye federation irabibemerera, ariko ibabwira ko hari ingamba mugomba kubahiriza zo kwirinda COVID-19 kugira ngo uyu mukino uzabeho kandi neza. Ibi byose mwasabwe mugezemo bishyira mu bikorwa ku buryo wenda abantu bakwizera ko umukino wo ku munsi w'ejo uzaba nta nkomyi. Urakoze cyane. Ibyo dusabye n'ubundi ni ibyo dusanzwe twubahiriza. Tumaze imyaka 2 yari zo kondisiyo dukiniramo, n'ubundi icyerekezo no gupimisha abakinnyi n'abasifuzi twakinnye umukino wa gishuti turabikora. Ibyerekeranye no gusukura ikibuga kugira ngo turinde ko abantu bakwandura turabikora. Byose rero ni ibintu dusanzwe tumenyereye, tuzabikora nk'uko dusanzwe tubikora no kuri imikino. Nta kibazo rwose, umukino tuzawakira kandi nta nkomyi. Hanyuma uretse iki ngiki, hari ibindi bijyanye n'imyiteguro muri rusange ku ruhande rw'ikipe ya AS Muhanga. AS Muhanga niyo yasabye umukino wa gishuti n'ikipe ya Rayon Sports, murimo muri pima mu Rwanda no kugira ngo muzazamuke mu cyiciro cya mbere. Ikipe yanyu yiteguye gute? Ikipe yacu yiteguye neza kugeza ubu. Murabona buri turebe twabonye bararebye, tubona tutafata abakinnyi ngo bicare badakomeza kugira ngo urwego rwabo rutajya hasi. Nubwo rwego rwo twasabye umukino na Rayon Sports kugira ngo abakinnyi bacu bagume ku rwego rwabo, kugira ngo imikino izagarukira bazabe bari hejuru ahubwo barisumbuyeho. Rero ni muri iyo mpamvu twasabye umukino, ariko n'ikindi n'ikipe imeze neza kugeza ubu, kuko mu bizi itsinda turimo rya B turi aba mbere tuyoboye itsinda. Rero turashaka mu buryo dusohoke mu itsinda turi aba mbere kugira ngo tubashe kugera muri kimwe cya kabiri, kuko intego yacu ntabwo ari kugira ngo tuzamuke mu cyiciro cya mbere, kuko niho AS Muhanga ikwiye kubiri. Roba, kuba mwarahisemo Rayon Sports mu majyepfo, tuhafite mukura na bene ekipe muri iyi minsi iryana, ku rugero rwo guhitamo Rayon Sports mwabitewe n'iki? Yose ni amakipe y'inshuti yose dukina imikino ya gishuti, yaba Mukura, yaba Rayon Sports n'izindi kipe zitandukanye zo mu bice bitandukanye by'igihugu. Ariko Rayon Sports twayitekereje kubera ko nayo yahise twahuje tugasanga twese dufitemye gahunda no kugira ikintu cy'umweru. Rero duhita dufata, ariko ntibivuze ko na Mukura dushobora kuba twakina na Kiyovu n'andi makipe, kuko n'ubundi ni amakipe yose y'inshuti. Amakipe yose ari mu cyiciro cya mbere, ubwo twamye dukinana nayo n'ubundi ni inshuti zacu dusanzwe dusabana imikino ya gishuti. Nta kibazo. Reka nse nkuzuza Joseph kuri iki kibazo yarakubajije, nibyo yarakubajije impamvu mwahisemo Rayon Sports, ahubwo icyo ngiye nari ngiye kumwuzuza, hari andi makipe muteganya ko nyuma ya Rayon Sports mwakina umukino wa gishuti? N'ubundi ntabwo twarekeraho, biraterwa na raporo y'umutoza azaduha nyuma y'umukino wa gishuti na Rayon Sports. Umutoza naramuka tubwiye ko akeneye indi match amikari twayishaka, kugira ngo nk'uko nabivuze hejuru abakinnyi bacu bagume ku rwego, kandi
ahubwo tuzagaruke turushijeho kuko dufite intego yo kugira ngo ikipe ibe ikipe ikomeye kandi ikipe izamuka mu cyiciro cya mbere kandi nta nkumi. Ya twabonye yego twabonye ikipe ya AS Muhanga itari yandikishije kwitabira igikombe cy'amahoro, izindi ekipe zo mu cyiciro cya kabiri ziyandikishije gukina igikombe cy'amahoro. Ku bafana ba AS Muhanga bakwibaza iki kibazo, byatewe n'iki kugira ngo ntitube twabona AS Muhanga yandikisha mu cyiciro cyo gukina igikombe cy'amahoro? Murabizi n'ubundi AS Muhanga buri mwaka twitabira igikombe cy'amahoro mu gihe cyaherukaga mbere y'uko COVID-19 iza, ariko uyu mwaka bitewe n'uko twanze gutagaranya imbaraga bavata mikoro dufite reka tuyashyira imbaraga mu kugira ngo dutegure ikipe izamuke, nitumara kuzamuka n'ubundi nta kibazo gikomeye cyo tuzakitaga, twanze gutagaranya imbaraga dushyira imbaraga mu kugira ngo turebe uko ikipe igomba kuzamuka. Igikombe cy'amahoro nako turagishyigikiye kandi natwe umwaka utaha tuzakitaba ikipe yazamutse mu cyiciro cya mbere. Robert reka tuganire, ariko hano biraza gusaba ko haba kuvugisha ukuri, ikipe ya AS Muhanga irarwana no kuzamuka mu cyiciro cya mbere kandi irabigaragaza kuko inayoboye n'itsinda irimo rya B mu cyiciro cya kabiri, byashoboka ko Muhanga yazamuka, ariko icyatumye Muhanga imanuka mu cyiciro cya kabiri ni ikibazo cy'amikoro n'ubushobozi. Uyu munsi Robert mufite ubushobozi, Muhanga ibaye hite, ni Muhanga yaza mu cyiciro cya mbere kazije guhatana itazamanuka. Muri rusange tubwire ku cyerekeranye n'amikoro, uyu munsi akarere karabafasha bifatika, karabaha ingengo y'imari ifatika yatuma Muhanga irwana no kuzamuka, ariko ifite n'intego zo kuzagwa mu cyiciro cya mbere. Urakoze cyane kuko tubajije ikibazo cyiza, nuko nta ibyo uvuga ni ukuri. Icyatumye tumanuka igikubiye hanini ni amikoro yatumye tumanuka, kubera ko ntabwo ngo umudiho uva mu itako. Rero uno mwaka twagerageje kubaka ikipe y'icyiciro cya kabiri, ariko ikipe ishobora kuzamuka. Rero dukomeje ibiganiro n'akarere, dukomeje ibiganiro tunashimira akarere n'ubuyobozi bw'intara y'amajyepfo, kuko bose bari kugerageza badufashe ko babonye nako twabereka ikibazo, tubereka impamvu ibintu bipfira. Nk'uko mubizi Muhanga ntabwo ujya imarasezo ebyiri mu cyiciro cya mbere, irasi igakina byagera igihe kagacika bitanga. Rero yari ubuyobozi bw'akarere bumaze kumva impact ya siporo, cyane cyane ko n'izindi nzego zabigizemo uruhare, yaba ari minisiteri imibereho myiza y'abaturage. Rero turacyari mu biganiro, kugeza ubu ngubu sinakubwira ngo dufite amikoro ahagije cyane, ariko dukomeje ibiganiro n'ubuyobozi bw'akarere, cyane cyane tunabashimira ko bagerageje kutwegera ubu ngubu kugira turebe aho bipfira, nabo tubabwire ngo bimeze gutya, twicarane tuganire turebe icyatuma ikipe izamuka kandi izamuka n'impanuka. Turakomeje rero kubaganiriza tubibereka, nabo kandi tubona bafite ubushake, turizera tudashidikanya ko ibyatubayeho muri masezo ashize uno mwaka bazatuba hafi tukabasha kuzamura ikipe, kandi ikaza ari ikipe twubaka ikipe ikomeye ihangana itsinda atari ikipe iza gusa kuza kureba mu cyiciro cya mbere. Subirayo ibiganiro birakomeje, niyo makuru naguha ari ubuyobozi bw'akarere turabona ko bufite ubushake n'ubuyobozi bw'intara, kandi turatekereza ko bizagenda neza, ntitwongere kuba ya Muhanga itagira amikoro ariyo kipe abantu bose batangira urugero itagira amikoro. Rero ibiganiro birakomeje, kandi turabona ko tudashidikanya ko n'ibitari byaboneka akarere kazadufasha, bikaba byaboneka kugira ngo tubashe kuzamuka kandi tunubake ikipe igomba mu cyiciro cya mbere. Ikindi rero kirahari bijyanye n'uko tubona hari ubushake bwa politiki bw'akarere ka Muhanga n'ubuyobozi bw'intara y'amajyepfo. Ibyari byose hari benshi mu ma ekipe y'uturere bavuga ati ntiteranye cyangwa ngo bambone nabi, bakaba wenda bavuga ati ndabibona. Ariko abanyarwanda baca umugani, sinzi niba ndi buvuge neza, rivuga ngo ijisho rigutuka inkuba niri gutuka inkumi. Na abatandukanye iyo mugiye mu biganiro n'akarere ubona ubwo bushake buhari, amaboko azaguha urayabona mukiramukanye. Yego Robert, hari ibyo ubona ayo maboko urayabona? Ehe, mu by'ukuri abasiporutifu ntabwo turi abanyapolitiki, urabizi. Yego ni nk'uko hari ikitagenda nakikubwira, ariko ndakubwira ngo igihari kuko uvuga ngo amaboko azaguha urayabona. Ubu rero turi kubona ko hari ubushake bw'akarere pe, kubera ko ari umuyobozi w'akarere, ari abayobozi b'akarere bungirije, turaganira tugirana inama kuri mace babonetse mu kazi kenshi bagira, baraza bakaza kureba mace za ekipe, rero bitugaragariza ubushake nabo bakabona ko hari ibikenewe. Rero ubu ngubu urabona ko dusigaje faze retour, isigaje imikino itanu, dusigaje imikino kimwe cya kane, kimwe cya kabiri. Rero turacyabereka ko ibisabwa kandi nazo tukabona ko batwumva,
tugushakisha ukatubwira ko ari gushakisha amikoro mu mpande zitandukanye kandi turabidushindikanya kuko nabo barabibonye ko ikipe ya Muhanga ikeneye kuba ikipe ikomeye kuko ni ikipe abaturage b'akarere ni bimwe mu bikorwa by'akarere ka Muhanga rero ubwo bushake turabubona kandi turabona tudashidikanya ko bizagenda neza ahubwo noneho ikipe ikaba ikipe ikwiye kuba ari ikipe iraho ikwiye kuba kandi ko ari ikipe ihagaze neza par experience y'ama ekipe ahari yo turere nuko akarere gatanga inkunga ariko hakaba n'uruhare rw'abikorera n'abafatanyabikorwa bandi b'ama ekipe uvuga ngo ntabwo amafaranga akarere gatanga n'ubundi yahaza ekipe aho ngaho Muhanga mugeze mukora mobilisation mushakisha abandi bantu bikorera bafite ubushobozi PSF kugira ngo bazabafashe wenda kuba mwabona abandi baterankunga bakunganira niyo budget y'akarere iramutse izamutse murakoze cyane Claude utaratangiye n'umwaka ngira ngo mu minsi yashize mu kwezi kwa kabiri bakoze igikorwa kumufatanyabikorwa twabonye mushyashya akaba ari hoteli Saint André rumwe na Kabgayi baduteye inkunga ariko n'ubundi miryango yacyafunguye dukomeje ibiganiro n'abantu benshi tubenteresa ko baza bagashora ubushobozi mu kipe y'isi Muhanga kandi tutanagarukiye gusa ku Banyamuhanga kuko burya bikorera baba bari impande n'impande kandi y'isi Muhanga ni ikipe igenda ikina mu gihugu hose dukomeje no kubashishikariza twakomwe mu nkokora na Covid ubundi kuko hari abaterankunga twari twabonye kuko muzi ko Covid byatumye nayo buryo iri mu byatumye nayo tumanuka kuko ikipe yacu ari mu cyiciro cya mbere dukinira turunwa tutameze neza amikoro ari make turi gushakisha imbaraga mu bikorera Covid ibizaba ikibazo urumva nta muntu uri gupfa muri kiriya gihe uri gupfa gushora amafaranga ye mu ikipe ariko n'ubundi abaterankunga twari twatangiye kuvugana nabo n'ubundi twasubukuye ibiganiro nabo birakomeje urumva hari uw'ibanze amaze kuboneka udutera uduha ibikoresho bya ikipe ikenera aho Muhanga igiye gukina musigaye mubona ko ari ikipe yambara neza n'amakipe menshi mu cyiciro cya mbere sinatinya kuvuga ko hari menshi turusha rero twahereye kuri icyo cyo kuvuga ngo tubone umuterankunga w'ibikoresho ubwo turi gushaka no kureba abaterankunga badufasha mu bijyanye n'ubuzima bwa munsi bwa ikipe ayo mikoro akiyongera mu ikipe rero birakomeje twari twakomye mu nkunga na Covid ariko birakomeje n'ubundi ntabwo twarekeye aho rwose mu gihe cya vuba mushobora kumva twabonye indi muterankunga kandi turabona hari ubushake ko hari abantu bashaka kugira ngo baze dukorane Roba dusoza ukomeje ku kintu cy'abaterankunga ariko hari ikirombe akarere kari karabemereye ko gucukuramo umucanga uwo mucanga mukawugurisha ukazajya wunganira ekipe ese iby'icyo kirombe byo bigeze hehe urakoze cyane iby'ikirombe hari amategeko uburyo agenda biriya bintu by'ubucukuzi rero akarere kari mu biganiro kugira ngo barebe kuko twebwe nk'ahisi Muhanga ntabwo turi institute ishobora gukora business kugira ngo murabizi rero akarere kugira ngo icyo kirombe kibashe kugira icyo gifasha akarere bari gushaka abantu bakorana n'akarere natwe tugakorana nabo noneho icyo cyinjiye kikaba cyagira akamaro kigira ahisi Muhanga kuko twe nk'ahisi Muhanga ntabwo twe amategeko twemera ko twacunga ibirombe ariko n'ubundi ntabwo byarekeye kuko ubuyobozi bw'akarere buravugana n'ababishinzwe no kugira ngo barebe abantu baza bagashyira imari muri icyo kirombe cy'imicanga cyahabwa ahisi Muhanga n'uburyo cyacungwa noneho nibirangira batubwire ibiza byajya binyuramo kugira ngo bibashe gutera nabyo inkunga y'ikipe ya Muhanga reka Robert noneho tuguhe uyu mwanya ubanze ugenera ubutumwa bareyo babwire niba bazaza Muhanga bikandagira urakoze cyane abareyo n'inshuti zacu nk'uko mwumva twanagize umukino wa gishuti ariko rero twebwe ya Muhanga umukino wose ni umukino kuko nabyo tugomba no kugarura abantu bamenye ko dufite ikipe ikomeye nubwo dufite ikipe mu cyiciro cya kabiri kwa Ahisi Muhanga ikwiye kuba ari ikipe iri mu cyiciro cya mbere mwambaye dukinye na Rayo iradutsindika tukayitsinda tukanganya rero bareba baze bikandagira babizi ko iyi mato nubwo ari mato amekara ariko ni umukino ugomba kugirwa n'insinzi no kunganya rwose bazaze bumva ko bataje gukina n'agakipe ko mu cyiciro cya kabiri ahubwo ni ikipe ikomeye kandi igomba no kuba bizicyuye ikindi nabwira bareyo tubahaye karibu muri Muhanga bazaze turabizi bamaze iminsi batishimye ariko bajya baba siporutifu ibyo byose gukinirwa no gutsinda no gutsindwa ntibaze twishime muri no wikendi baze bishimire Muhanga dukine umukino tubatsinde cyangwa se niba dutsinda zo ntacyo turaba siporutifu ariko bareke kuba barabaze bashyigikira ikipe yabo kugira ngo ibashe no kwitwara neza kuko n'igikombe cy'amahoro kiracyahari bakomeze kuko baracyafite amahirwe nubwo butumwa nabagenera ko mbabwira ngo baze bikandagira kuko ahisi Muhanga ntabwo ari agafuka imvugo nabashimira nkabwira abakunzi ba Ahisi Muhanga ko ikipe yabo
kugerageza kugira ngo dushake igishoboka cyose garuke mu cyiciro cya mbere kandi garuke itari ikipe izakuza gukandagira misubirayo nabo tubasaba ngo baze bashyigikire ikipe yabo baze bashyigikire twese duhurize hamwe imbaraga kugira ngo ikipe yacu igume mu cyiciro cya mbere ijye mu cyiciro cya mbere kandi nagume mu mara ikipe ikomeye. Asante sana Robert CEO umeze ne tukwifuriza kugira umunsi mwiza. Murakoze cyane Radio Rwanda ngo turabashimiye cyane Claude na Joseph murakoze cyane. Akaba ari CEO w'ikipe ya Muhanga bwana Irambo na Robert akaba yavugaga ati ikipe yacu izagaruka atabare yo mureka gahinda muze mwishimire Muhanga. Baba ba sportif. Tubagaragure. Muzi Muhanga. Ariko ikipe ya Muhanga ni ikipe ikomeye parae kubera ko ikicuro cya kabiri iyoboye group B. Irimo amakipe nk'Intare irimo za Interforce imaze iminsi nayo iryana kuko harimo difference ndumva ari tari imwe bayirusha imyifite 28 indi ifite 25 ni AS Muhanga warubikomojeho za Rayon Sports irimo za The Winners irimo za United Stars iyo The Winners nayo ni Muhanga ejo bundi baherutse guhura yari derby Muhanga The Winners yatsinze Muhanga igitego kimwe ku busa kitishyurwa perezida wabo witwa David nawe yampamagara ambwira ati turayibanje ati ndiyo so ubwo rero kuri Muhanga hari abantu barabyibuka Muhanga iri mu cyiciro cya mbere za APR ntizavagayo urugero Revenue n'ubizi na APR Muhanga Yannick ni nabyo byahise bimuha promo yo kuzamura APR ntiyakipe yaryanaga kwisangi Muhanga ukayikora tatu byabaga ari ibintu bigoye urumva rero bari muri procedure yo kongera kuba bakubaka ikipe ikongera ikagaruka uyu mutoza bazanye Nonde warabonye akazi muri Paris Saint-Germain Academy Paris Saint-Germain n'umutoza mu gikuru ubona yuko arimo kubaka Muhanga intego yabo niba dakomwa mu nkokora nkuko Robert abitubwiye bakaza kumwa mu nkokora nuko amafaranga y'akarere wenda batabahaye twazabona Muhanga yigumiye mu cyiciro cya kabiri gashima nyene kwigumira nyine cyane kabisa ubwo reka tukomeze tubifurize nyine abanyamuhanga kuzareba umukino mwiza bazakina n'ikipe ya Rayon Sports nabonye n'amafaranga ari makeya rwose 3,000 ndetse n'ibihumbi 2,000 n'amafaranga ntibagende ari amafaranga 2,000 ni weekend nta champion ihari nibagende bamanuke Muhanga n'abandi bareyo bamanuke n'abandi bashaka kwirebera match hanyuma rero birumvikana mu kanya tugiye kwakira abavandimwe batugeza amakuru agezweho mube tayari kabisa mu gice cya kabiri cy'urubuga rw'imikino tugiye kuganira kuri World Cup qualifiers muri Afrika ndetse no ku mugabane w'Uburayi tugiye gusesengura mu buryo bw'imitsi impamvu abataliyani basezerewe turaza twongere twanariza umukino wa Senegal na Misiri Sadio Mane na Mo Salah biraza kuba bimeze bite n'indoro ikomeze Cairo International Stadium umuriro uraka Stadium umuriro uraza Carlos Queiroz ntago ari ubyemerewe kongera gusesengura babahaye miliyoni y'amadolari ari abantu mugende musezere ikipe ya Maroc Bokani na Bakambu bari tumuntu turagaruka mukanya tujye guhita tureba uburyo muri Afrika ibintu bigiye kuba byagenda umuriro uraka kabisa ni byiza cyane Maroc yakaniye Congo yakaniye Senegal yakaniye Misiri yakaniye umuvandimwe Boringwa aturebere akadokumentaire keza cyane twateguye ku bihembo by'abasifuzi abantu babanze bamenye amafaranga abantu bahembwa mutazajya mubona hariya nibaze kubona friend bafite sifre ba Martin Atkinson ngo muvuge ngo bari abantu bundi babimeze bite kwabona abantu nka ba Dr Felix Bridge bafite sifre kandi ari n'umwarimu muri kaminuza ugomba kumenya n'ibihembo bahabwa bitandukanye bikaba binatuma nyine umukino bawitabira ndetse n'umupira bakawuyobora neza ka Dr Felix Birich suno mudage no mudage arigisha muri kaminuza arigisha akaza gusifura urumva ubwo bwatsi yigisha faculty de droit guta hariya ingwa ukaza ugasifura byose bifatanya ariko se ubundi ahembwa ati reka twumve Gatera Edmo ibyemezo bafata ntawe bivuguruza byaba bihabanye n'intekerezo zawe cyangwa se bigendanye n'uko ubitekereza ntacyo wakora kugira ngo babihindure icyemezo umusifuzi yafashe mu kibuga kiba kigomba gukurikizwa uko kiri nimba avuze ko bagomba gutera penalty cyangwa se akaguha ikarita y'umutuku cyangwa y'umuhondo nta kindi wabihinduraho ugomba kubahiriza ibyo yavuze mu kibuga ntago bavugirwamo abenshi muri twe utarasobanukirwa ibyabo ubukeka ko aribo bantu bahembwa amafaranga menshi kurusha abandi uyu munsi wa none ndashaka kubamara amatsiko ndababwira ibihembo abasifuzi bahabwa uko bingana ndirinda cyane kuza ku mugabane wa Afrika ndanirinda cyane kugaruka hano iwacu mu Rwanda mureke twigire ku mugabane w'Uburayi aho babishyira hanze uko bwije n'uko bukeye
irushanwa runaka umusifuzi agiye gusifura riba rizwi n'amafaranga ari buze guhabwa abazwi, wenda ntago ndi buze kujya muri video assisted referee. Ubwo nyine ndavuga bari abasifuzi bakora kuri VAR. Ndagaruka ku basifuzi basanzwe basifura mu kibuga. Mwaka 2010 ibintu bijyanye na betting cyangwa se kugurisha imikino byafashe indi ntera mu gihugu cy'Ubwongereza, ku buryo ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu gihugu cy'Ubwongereza ryategetse yuko abasifuzi bamwe na bamwe bagomba gukurikiranwa. Hari benshi babihaniwe banahagarikwa burundu gusifura umupira w'amaguru. Aha nibyo abasifuzi byatangiye kwigwaho, noneho udufaranga bahembwaga twiyanga basa nkaho bapfa kutwongeraho gato, dusa nkaho tuzamukaho gato. Kuri ubu umusifuzi wo hagati mu gihugu cy'Ubwongereza agenerwa amapoundi ari hagati y'ibihumbi 38 na 42, bivuze ko uhabwa make ahabwa byibura amafaranga y'u Rwanda miliyoni 46 ku mwaka. Gusa ushobora kwibaza bagendera kuki batanga amafaranga. Nakubwiye ko ahimbwa hagati y'ibihumbi 38 na 42 by'amapawundi. Iyo umaze imyaka iri hejuru y'itanu batangira kugenda bakongeza, ariko iyo utari wagira imyaka itanu uhembwa ibihumbi 38 n'ibihumbi 500 by'amapawundi. Ibingibi nibyo bingana na miliyoni 46 n'ibihumbi 453 n'utundi dufaranga dukeya dusaguka inyuma. Bivuze ko umusifuzi uhembwa amafaranga menshi mu gihugu cy'Ubwongereza ahembwa miliyoni 47 n'ibihumbi 405 n'amafaranga 309. Gusa aya mafaranga ntago bayita umushahara, mu cyongereza babyita neza babyita retirement fees. Ibi biragoye kubishyira mu kinyarwanda gusa bisa nk'ari nk'uduhimbaza musiki. Gusa wibuke abangaba ni abasifuzi basifura hagati mu kibuga, utu nitwo twahaye izina ry'uduhimbaza musiki bahabwa ku mwaka. Gusa ku mikino yose basifuye bitewe na experience ufite hari udufaranga tundi bakugenera. Umusifuzi umaze imyaka irenga 7 mu kazi ahabwa amafaranga 150,000 by'amapoundi kuri buri mukino asifuye. Aya nasaga miliyoni 2,298,000 by'amanyarwanda. Iyo uri munsi y'iyo myaka 7 uhabwa amafaranga 700 y'amapound, ubwo nasaga 170,000 by'amanyarwanda. Gusa nanone mu gihugu cy'Ubwongereza hari uburyo ki bagabanyagabanya abasifuzi bitewe n'uburyo bagiye binjiramo n'agaciro bamaze. Urugero nka Martin Atkinson ndetse na Mark Clottenburg, aba bari bari mu nama ishinzwe imigendekere ndetse na discipline y'abasifuzi. Aba rero nabo hari utundi dufaranga bagenda bongererwaho, ku buryo usanga wenda nko ku mwaka bafashe 120,000 by'amapound. Gusa reka tuje ku basifuzi bo hagati twigire ku basifuzi bo ku ruhande, aba bita aba assistant. Aba ngaba bo bahabwa twa duhimbaza mu kina kubwiye, gusa bakongererwaho n'amapound 600, aya nasaga 260,000 by'amanyarwanda. Naho umusifuzi usifura muri championship we nta gahimbaza musiki agenerwa, ahubwo bamuhemba kuri buri mukino. Buri mukino asifuye ahabwa 600 y'amapound, ubwo nasaga amafaranga y'amanyarwanda 2,677 n'amafaranga 457. Aha ni mu gihugu cy'Ubwongereza. Mu bindi bihugu ho ni ibindi bindi, nta bijyanye n'uduhimbaza musiki bibayo. Ahangaho baguhimba ku mukino, ni ukuvuga ko bakora nka nyakabyizi. Utasifuye ntuhembwa, utakoze ntagagomba kurya. Aha niko bimeze mu gihugu cya Espagne, naho burya barakanyakanya bapfa gutanga agatubutse. Buri mukino umusifuzi asifuye ahabwa 470,000 by'amapound, aya nasaga 550,300. Uyu ni umusifuzi wo hagati. Gusa amafaranga nkubwira nayo nakubwiye hejuru, umenye ko umusifuzi agomba kwimenyera buri kimwe, bivuze ko agomba kwitegera akitunga akimenyera buri kimwe cyose agomba gukenera.
naho muri Espagne umusifuzi usifura ku ruhande ahabwa amapaundi 1,550,000 yangaya nasaga miliyoni 1,750,000 by'amanyarwanda. Aya niyo mafaranga umusifuzi wo mu gihugu cya Espagne agenerwa. Naho mu gihugu cy'Ubudage baha umusifuzi waho 2,800 by'amapaundi. Aya nasaga miliyoni 3,661,550,000. Naho usifura ku ruhande ahabwa 1,800,000 by'amapaundi. Aya nasaga miliyoni 1,580,000. Mu gihugu cy'Ubutaliyani umusifuzi ahabwa 2,819,000 by'amapaundi. Aya nasaga miliyoni 3,183,000. Naho umusifuzi usifura ku ruhande mu gihugu cy'Ubutaliyani ahabwa 1,300,000 by'amapaundi. Aya nasaga miliyoni 1,460,000 by'amanyarwanda. Mu gihugu cy'Ubufaransa umusifuzi usifura hagati ahabwa 2,650,000 by'amapaundi. Aya ngaya nasaga miliyoni 2,992,000 by'amanyarwanda. Aya niyo mafaranga bano basifuzi bagenerwa. Gusa wibuke nakubwiye ko amafaranga bayabaha gusa bakimenyera buri kimwe na amafaranga make yigereranyije n'ubuzima tuba tubayemo. Ibi byohera cyane umuherwe Wilson Large Palmer. Uyu ni umugabo ufite kompanyi igurisha imikino hirya no hino ku isi. Kuri we ibi ngo rwose bimufasha muri business ye, kuko aha Wilson Large Palmer yari ari kuganira n'abakozi bagenzi be bari gupanga akazi ukuntu bimeze. Birumvikana ko uyu mukino wagombaga kugurwa kandi amafaranga yagombaga guhabwa umusifuzi wasifuye uyu mukino. I want to talk a little bit about how we react towards referees in a game. Ndashaka kubanza kubwira buri umwe mwebwe abasifuzi mubatekerezaho iki. Ibintu byose nabirangije umukino wa Spurs nawuguze. Spurs igomba kubona igitego byanga bikunda umusifuzi namuhaye 20,000 by'idolari. Ni gute yakwanga kuduha igitego kandi aya mafaranga yakorera umwaka wose? Murebe ukuntu muzamura score, abantu baragira ngo twasaze, barashyiraho amafaranga menshi. Ibi ubanza hari biri muri bimwe bibishya umupira w'amaguru, kuko ubanza hari nawe ushobora kujya kureba umupira ukabona wenda batanze penalty utamenye ukuntu itanzwe, wenda nimba umukinnyi yararereye ukabona umusifuzi arabyihoreye ukabona se, cyangwa umusifuzi atanze ikarita y'umutuku ku buryo udapfa gusobanukirwa, nawe ukagenda ukarira ukagenda ukigunga ukananirwa kurya n'umugore ukananirwa guhindukira ngo ni uko ikipe yawe yatsinzwe. Kumbe byose biba byakorewe muri Singapore. Wilson Large Palmer na bagenzi be bose ni bo baba babirangije. Betting ni kimwe mu bintu birimo gusubiza umupira w'amaguru inyuma, kandi noneho muri ino minsi birimo biranyuzwa cyane muri arbitrage. Reka mbiveho nigire mu gikombe cy'isi. Igikombe cy'isi ho umusifuzi wese wasifiye muri ino mikino y'igikombe cy'isi yahawe amadolari y'Amerika angana n'70,000,000. Aya nasaga miliyoni 6,650,000 by'amanyarwanda. Gusa abasifuzi bakoraga muri VAR Video Assistant Referee bahawe amadolari y'Amerika angana n'50,000, yangana nasaga miliyoni 46,250,000 by'amanyarwanda. Mu mikino ya UEFA Champions League ho abasifuzi baba bashyizwe igorora, kuko buri cyiciro umusifuzi agiye gusifuramo bamwongera amafaranga. Bivuze ko umusifuzi usifuye muri kimwe cya kane kirangiza abatandukanye cyane rwose n'umusifuzi wasifuye ku mukino wa nyuma. Aha niho uzabona nyine abasifuzi bibonekeza buri munsi bakora amahano, ugasanga umusifuzi yibonekeza cyane ku buyobozi bwe kugira ngo bamugirire icyizere bazamuhe gusifura umukino wa nyuma. Umusifuzi wasifuye umukino wa nyuma wa UEFA Champions League y'umwaka 2017. Murabyibuka ko Real Madrid yari yahuye na Juventus de Turin. Uyu mukino bawuhaye umudage bita Felix Blech. Uyu mugabo yahawe amadolari y'Amerika angana n'8,000,000. Aya nasaga miliyoni 6,920,000 by'amanyarwanda. Iki ubundi kiba ari ikiraka gikomeye cyane ku basifuzi, kuko buri kimwe cyose baba bakikumenyeye. Itiki kujyana ku kibuga iba yagenwe, imodoka iri buze kukugarura ibihari, ibyo kurya, hoteli nziza, mbega
umeze nk'umukozi wo mu rugo kuko buri kimwe cyose barakikwishyurira. Ubundi aya mafaranga ubu hawe ku mukino umwe ubigereranyije n'amafaranga uba wahawe gusifura muri shampiyona, usanga ushobora kuba uhimbwe inkuma z'ibyumweru bibiri usifura buri munsi muri shampiyona yawe. Ibi nibyo bituma abasifuzi hirya no hino ku isi bahora bibonekeza, ugasanga umusifuzi afata ibyemezo bidasanzwe kugira ngo agaragare neza imbere y'abamuyobora. Ahangaha nuzasanga abasifuzi bafata ibyemezo bidasanzwe, yewe rimwe na rimwe ugasanga umusifuzi arimo aranashaka kukugerekera kugira ngo amanota yiyongere ubukuru. Niyo mpamvu uzabona abasifuzi bafata ibyemezo nyine nka biriya. None iyo bigize ku mugabane wa Afurika byo biba ari ibindi bindi. Mu bundi rero dusoreza aha. Naho ubundi ngendi gatera Edmo singaye nkuko niyo mpamvu akazi ko gusifura mu bihugu bikomeye cyane nk'Ubwongereza akaba ari akazi keza gahemba neza. Wumvise ko nk'umusifuzi usifura mu cyiciro cya kabiri muri premiership ibihumbi 600 kimwe bamuha amafaranga 600 y'amapound, ni ukuvuga ngo ni 770,000 by'amanyarwanda ku munsi kuri match akoze uwo munsi. Noneho mu gihe uwo muri Espagne wumvise we wo ku ruhande ahembwa miliyoni 1,500,000 uko akoze match, urumva ni ibintu n'amafaranga menshi cyane. Uwo hagati mu gihe we atahana miliyoni 2,300,000 kuri match asifuye, urumva ni amafaranga menshi cyane. Amafaranga menshi kabisa mu Rwanda twebwe ubwo no kuzakora assessment mu Rwanda nabwo tukazareba. Ayo bimeze se ave ava mu byeyo nyakabyizi ave. Hanyuma rero icyo tugiye kuganiraho birumvikana mu kiganiro mu isaha yacu ya nyuma, turigiye kuganira ku mikino yo gushaka itike yo kujya mu gikombe cy'isi kigomba kubera muri Qatar mu kwezi kwa 11. Kuri mugoroba Portugal yaratsinze Turikiya ibitego 3-1, ngira ngo rigane ntabwo byatunguranye cyane. Ya ni match twakurikiye. Portugal mu by'ukuri yatangiye neza cyane rwose mu minota ya mbere, yataka ku rugago rwo hejuru izana kubona ibitego bibiri ku busa muri half time, byasaga naho match bigaragara yuko banayikirinze cyase bayirangije. Haza kuzamo rero igice cya kabiri aho ikipe ya Turikiya nanone yabahindukiranye. Portugal yari iri hafi gukora amakosa mu by'ukuri agombwa no kwirindwa cyane niba hari igitekerezo bafite cyo kujya muri iki gikombe cy'isi cyangwa se no kuzareba uko bagikina, kuko Burak Yilmaz yabishyuye igitego bahita banakora penalty y'umusore Jose Fonte aza kuyihusha ku munota 83. Ndatekereza ko iyo Turikiya iza kwinjiza no penalty bikaba kuri 2 minota 83 twashoboraga kubona ibindi bintu bitandukanye n'ibyo twabonye. Nyuma yo guhusha penalty byasubije hasi morale y'abasore ba Turiki, binahita binazamurira Portugal kuko yasaga nivuga iti iminota isigaye itarenze 10 ubariyemo n'inyongera biraduha icyizere ko dushobora kuba twakwitwara neza muri uyu mukino. Baza rero kubikora neza cyane. Nuno Mendes ashyiramo igitego cya gatatu match bayirangiza gutyo, ariko mu by'ukuri abantu bakomeza kugenda bashidikanya banaduta cyane ku mikino y'ikipe ya Portugal, bavuga bati iyi kipe nubwo ifite abakinnyi bakomeye nubwo ifite amazina ariko urabona ko ibijyanye n'ubwugarizi bwayo yego nemera ko bwaburagamo abakinnyi bamwe na bamwe bakomeye. Pepe nta wari urimo, Diaz nta wari urimo, Cancelo urimo, ibyo wabyumva wenda ku rundi ruhande, ariko bakavuga bati nyine iratakwa cyane bigaragara abantu barayinjirira cyane mu rubuga rwayo, ntabwo ifite cya kintu cyo kwerera umukino ku rugero rw'ejo ruhande wicara ukavuga uti mfite security ikipe yanjye nubwo iwanye kimwe n'icya kabiri iragitanga ikipe n'icya gatatu kirangiza umukino yagishyiramo. Yego yatsinze 3-1 ushaka kubyumva gutyo, ariko mu defense harimo utuntu rwose tukokora ku murongo wa telefone. Turi kumwe na Frank Romeo Kabera. Frank Romeo waramutse neza. Twavuga kuri match ya Portugal ndetse wo bitarigana avuga ati ni Portugal nziza ikina igatsinda, atariko nayo mu bwugarizi urabona ko ifite ibibazo bikomeye cyane. Ingira ngo icyo nawe hari cyo uri buze kukivuga, ariko tubwire kuri deception y'abataliyani mu rugo. Deception y'abataliyani birumvikana ni kudo toneri kuba kuza umupira w'amaguru ntabwo ari yenda ubutaliyani bwo burafite kujya mu gikombe cy'isi, ariko n'abakurikira umupira w'amaguru ku isi kubona ubutaliyani butagiye mu gikombe cy'isi 2008, kubona ubutaliyani bushaka gutwara igikombe cy'iburayi bukaba buze icyo kujya mu gikombe cy'isi, ni ibintu bisa nk'aho birahangayikishije. Ni igisebo kuri bo, igihugu gifite kandi ibikombe bitanu by'igikombe cy'isi, ibikombe by'isi bitanu, ni ukuvuga ngo nyandi irimo kwerekana yuko na mbere yuko ino ero iba abantu bakunze kwivugaho yuko hazabaho ikintu bita decentralization y'umupira w'amaguru, ni ukuvuga ngo kwitwa ko uri igihugu gikomeye ku izina ntabwo bihagije kubera yuko ubungubu
uko isi genda itera imbere genda yivuriwa ibihugu byose complex ku mpira amaguru cyane cyane ku mugandi burayi kuko aba yabari infrastructure yaba bakinywa bakina mu championa nubwo adakomeye ariko wabahendwa neza ku buryo ikipe nk'ubutariyani itari bukushe mu kibuga ntabwo iri bugutera ubwoba niyo mpamvu ikipe yagiye cya Macedoine wabonaga cyaje cyane kubera ko bazi ko abatariyani bakinisha ingufu abatariyani badakina possession ni ukuvuga ngo babasanze muri muri style yabo kujya guhangana mu buryo buri fizike noneho n'ubutariyani kame ni ikipe y'ubutariyani isa nk'aho idafite balance uyu munsi bwa imbaraga zahetse ubutariyani ni ukuvuga kugira inyuma hakomeye cyane siko bikimeze n'ubwo wenda tutafite ibitego byinshi ariko wabasanga ya support ya defense y'ubutariyani kuri match yo cyane Macedoine ntabwo twayibonaga no mu kibuga kubadomina mu buryo bw'ibigango ikipe ya Macedoine ishobora kubashyiraho fizike basa nk'aho ba icyo kintu cy'inganizo no bituma umupira w'Ubutaliyani ubwo ndavuga ubushakirizi bwabo batabona ubw'inyagambo bwo kuba bariya mu izamu rya Macedoine. Rigani Ubutaliyani butwara eho n'ubundi ntabwo abantu bayicinaga kandi guteka barabwira bati ni ikipe rwose wanagizwe n'abakinnyi bakuze ni ikipe ubona itadefinisa nyine ngo ubone umukino wayo neza uko umeze baje bakina nyine sisiteme yabo y'ubwugarizi bakaza bagenda mu contre-attaque bagatsinda paka batwara ero eho gutwara eho ukananirwa kujya muri World Cup ni igikuba cyacitse. Hari ibimenyetso byagiye bigaragara kuri ino itari itabaye karifiye. Bwa mbere yagombaga kubanza gutinya Macedoine ya ruguru nubwo ari ikipe y'izina rito ariko yatanze ibimenyetso itsinda Ubudage kugira ngo ize kubona iyi match ya playoff. Donc bari mu itsinda rimwe na German hazamuka German n'indi ekipe bo bafata umwanya wa gatatu ariwo wabemere kugera playoffs gukina playoffs ariko kandi baza kuba mu by'ukuri bitwara neza muri iryo tsinda bari barimo kuko nkuko nabivuze bigeze gutsinda aho Ubudage ibitego bitatu kuri bibiri nyuma Ubudage buza kubanyagira n'ibyo bitandatu kuri kimwe ariko nta kibazo bari baratsinze match imwe ako kari akantu ka mbere gasa nakerekana ko barahari hari icyizere wenda runaka batanga ku buryo ugiye gukina nabo wabatinya. Ni nabyo umutoza Roberto Mancini yavuze aravuga ati iyi kipe mbere y'umukino ni 50-50. Abantu babyumva muri ya mvugo nyine y'umupira ko ntabwo asuzuye estimate ikipe mugiye gukina urayubaha nyine ukavuga uti ifite ubushobozi. Then abataliyani bagize chance yo kurangiza itsinda bari barimo kugira ngo babone qualification bahusha penalty ku munota wa nyuma ya Jorginho bakina n'abasuisi aho hantu ni ibintu by'abataliyani byahise bituma batakaza umwanya wa mbere bahita baza muri playoffs ubundi bashobora gutsinda iyo penalty byari bugende neza. So habaye ikirere muri iri joro Itali yavuze navuga ngo uburyo bwo gufinishinga bakreye ama occasion andi ubusa kuko bateye amashoti 32 atanu ajya mu izamu cumi n'esheshatu ni statistike nyine ziri crazy yo hantu yamvuga ya Marcelo Tagarama igarukira ukuri umupira ko kukiduna aba bantu ba Macedoine ya ruguru bateye ngira ngo imipira itarenze ibiri ijya mu izamu harimo uw'igitego n'undi umwe bawushije gusa ariko muri izo kazi eshatu n'indi shoti rimwe bateye bararibroka muri izo kazi eshatu umwe wa umuzamu yakuyemo undi ujya hanze undi w'igitego igitego noneho ikikore k'umupira uriya ni fake ikuntu igitego cyo mu minota ya yindi mibu itanu kwishyura cyane batsinze Ubutaliyani hafi mu minota 85 bivuga ngo match kuri bo no kwigarura byari bigoye. So nkaba navuga rero mu magambo make yuko mu by'ukuri Itali yes yagizemo ako kantu ka chance nkeya cyangwa se umupira ntiwari uri mu ruhande rwabo ariko kandi ku rundi ruhande ni Macedoine yagaragaje ishyaka n'imbaraga zidasanzwe kugeza ubwo ibonye itike ya playoffs ku buryo nayo mu by'ukuri umuntu yavuga ngo aho bageze hari imbaraga zabo batanga tutaza kumva ngo Ubutaliyani babusezereye ariko ngo tuyisuzugureyo nk'aho nta kintu na kimwe Frank hari ama coincidence aba abantu bigahita bituma batangira kwibaza ibintu byinshi ejo bundi ikipe ya Real Madrid ubwo ngiye guhuza ibintu wenda uraza kumva ahantu bihurira Real Madrid yatsinzwe ibitego 4 ku busa uwo bita Gareth Bale yari yicaye ntiyakinijwe na Carlo Ancelotti barinda batsinzwe na Barcelona uyu munsi niwe waje ashyira ku bitugu ikipe ya Pays de Galles atsinda ibitego bibiri batsinda Austria ibitego bibiri kuri kimwe ibi ni bituma abantu batangira kwibaza ku bushobozi bw'abatoza na judgment zabo ngakomoje gusa kuri Gareth Bale mbere ko tujya kuganira muri Afurika. Frank ntuvuze n'ukuri ngeze n'ukuri n'ubundi yenda ndahita nakongeraho yuko kugira ngo abantu barebe impact yo kugira umutoza hejuru twabirebera tubuhuza na Xavier Hernandez wo kuri Barcelona mu mezi atandatu yari ashyira ikipe tubona hafi ariko uyu munsi
ntagara amafaranga y'igitangaza nta mukinnyi usasuye ahubwo umutoza yazahindura ikipe ku buryo yahise ahinduka ikipe ahubwo bagomba kwitega izakusobanurira ikipe y'ubutariyani yatwaye igikombe kibaye ndabyemera nibyo ariko ubutariyani urebye n'abakinnyi bufite ni ukuvuga ngo ubutariyani ntibyari biherutse kubona abatariyani bafite ubusatirizi butari nk'uko bafite uyu munsi ariko biratangaje kubona umutoza w'ubutariyani uyu munsi udashobora kubyaza umusaruro abataka bafite abatariyani ku buryo nk'ikipe ya macedoni gukina na macedoni batera kompe ku buryo kubona igitego bibasa nkaho ari ingorabahizi rero berekana ni formule idahamye y'umutoza uba uyoboye ikipe kuko wari ubivuze nk'uko ubibona urugero nka Gareth Bale kuba adakoresha ngo ikipe ya Madrid ejo bundi yandagazwe ari kuri benshi nta mwataka uri mu kibuga kandi ari umukinnyi uhari afite yatangaje kuvuga ngo ubutariyani nabwo uyu munsi kuba umutoza wabo atarashoboye kubyaza umusaruro efekitive afite kuba abatariyani ko bavuyemo si uko bafite ikipe mbi ahubwo ni uko batigeze babyaza umusaruro mu gihe gikwiriye kuko ubundi no kugira ngo bajye no muri barase n'ikindi kibazo no kugira ngo bari amasedoni batinyuke nibyo ndabyemera ko amasedoni ashobora gutsinda ubudage mu itsinda ryabo ariko kujya gukina ikipe y'ubutariyani muri baraje bazi yuko igiye gukina baraje ubundi ubutariyani ubwongereza ubufaransa ubudage ntabwo ari amakipe akina baraje niba wagiye muri baraje rero ikipe mugiye guhura nayo ntishobora kugutinya kuko uri kuri urwo rwego nyine gukina baraje ubwo nyine wasubiye hasi ndetse mu masedoni igira motivasiyo kuko ari ziko yakina n'ubutariyani buri hasi mu buryo buri morale ariko nuko ubutariyani bugeze hariya niko umutoza atashoboye kubyaza umusaruro efekitive afite kugira ngo ubuge muri baraje hanyuma Joseph reka turebe muri rusange indi mikino yarayibaye na hanyuma tunarebe na fixtures ziteganyijwe uyu munsi harimo n'izafurika ya mu mikino yo yarayibaye nimugoroba nk'uko nyine mwabigarutseho ikipe ya Portugal yatsinze itsinda 3-1 abantu nyine babona yuko yari match ikomeye cyane Portugal 3-1 itsinda Turukiya Sweden yatsinze ikipe ya Czech Republic ibitego 1-0 Wales itsinda nyine ikipe ya Australia ibitego 2-1 ikipe ya igihugu ya Suwede izacakina nyine na Polonye kuwa kabiri naho Portugal izahita iza ikina n'ikipe ya Macedonia naho ikipe ya Suwede yo izate nako Wales izategereza umukino uzahuza hagati y'ikipe Portugal Suwede hagati ya Ukraine na Scotland yes naho urumva ko intambara iri muri Ukraine babaye nyine baretse gukina abanya Ukraine bavuga yuko wenda bateganya ko match bayimuriye kwa gatandatu wenda barateganya ko bishobora kuba wenda byagabanutse iby'intambara ku buryo Ukraine yakina naho muri Afurika reka nabwo mbere yuko Kabera nawe aza kuba atubwira kuri Afurika uyu munsi hategerejwe imikino myinshi aho ikipe ya Congo Kinshasa hariya kuri Stade de Martire iza kwakira ikipe ya Maroc ni umukino uza gusifurwa na Victor Gomez naho undi match ni Cameroon Algeria iraza kubera kuri Rimbe Stadium uyu naho ni umukino uza gusifurwa na Joshua Bondo ukomoka muri Botswana n'umukiriza kuba ku isaha ya saa moya Mali na Tunisia ariya kuri stade yitiriwe uwa 26 werurwe i Bamako n'umukino uza gusifurwa na Bamalek Teseman w'umunya Ethiopia nawo uraza kuba saa moya noneho umukino uraza abantu ijoro ni finale yagarutse y'igikombe cy'Afrika Senegal Egypt Misiri ni umukino uri buze kubera kuri Cairo International Stadium hari mu mujyi wa Cairo uza gusifurwa n'umukongomani Ndala Ngambo ukomoka muri Congo Kinshasa 3:30 undi mukino urabera hariya ikumasi muri Ghana urahuza Ghana n'ikipe ya Nigeria ni umukino uza gusifurwa n'umunya Maroc witwaye ya Done Djed nawo ukaza kuba 3:30 z'ijoro Frank Romeo Kabera turagaruka ku mikino ibiri cyane cyane umukino wa Misiri na Senegal yegukanye yabaye champion d'Afrique itsinze ikipe ya Misiri ariko abanyamisiri bataha badashizwe uyu munsi kuri Cairo International Stadium urabona akazi kariwe kameze gute karangana gute ku banyamisiri n'abanyasenegal iyi match ya Misiri na Senegal ni ukuvuga ngo ikintu kigiye gukira ikintu gikomeye cyane cyahindutse nuko uyu munsi navuga opposite de force ndavuga uburyo Senegal position yari irimo mbere yo gutwara igikombe cya Afurika butandukanye n'uburyo igiye gukina iyi match ifite igikombe ni ukuvuga ngo ya complex bari bafite y'ikipe y'irushanwa ikipe ibanza iza mu marushanwa ariko ntitwara igikombe ubu bwarahindutse urenze ubu bafite icyizere cy'uko noneho iyi kipe yagiye mu ruhando rw'amakipe makuru muri Afurika ni ukuvuga ngo uyu munsi ikipe ya Senegal mu buryo buri morale iri hejuru cyo ni icya mbere ko igiye gukina n'ikipe yatsinze ku mukino wa nyuma noneho n'ikindi ifite amahirwe yo gukina umukino wo hanze buryo iyo ubanza hanze cyangwa zikunze uba ufite imbaraga z'uko ushobora kugenda ukagenda udashaka ukirinda gutsindwa icyo ni icya mbere kugira ngo noneho ikipe uzayakire ubyaze umusaruro imbere y'abafana bawe ari ugiye gukina n'ikipe itaragutsinze icyo ni icya mbere ikindi hanyuma ikindi ni uko ubu Senegal
urebye abakinnyi ba Senegal birumvikana ifashinyo cyangwa professionnel ico ni kimwe ntabwo urebye nta mvune n'imwe ifite abakinnyi bose barahari uhere ku muzamu wabo abakinnyi b'inyunka bakuribari n'abandi ikipe ya Senegal Mani Magabo ifite amahirwe ku rupapuro ryo kuba yakora n'ikipe ya Misiri gusa ikintu gishobora gushoboka ikibazo gishobora kuba ni uko abakinnyi ba Senegal bashobora kugira yenda cyo bita excès de confiance bakumva ko ari ikipe batsinze bakumva yuko nta effort bagomba gukora bikaba byahindukira ahubwo bikahinduka desavantage kugira ngo bibe avantage naho ikipe ya Misiri nubwo ari ikipe umukino ubanza igomba kwakira mu rugo bigomba gusaba ko izageza kari tugomba kwirengagiza ko ikipe ya Misiri ni ikipe itaratsinzwe ni ukuvuga ko ifite defense ikomeye cyane ku buryo kubabona amahirwe atari ibintu byoroshye icyo ni ikintu kimwe kandi ikipe ya Misiri nayo ishobora kuba mu mutwe yabo iyo umukino bashobora kuwufata nk'umukino w'urupfu kugira ngo bihorere cyangwa se bihimure ku ikipe ya Senegal yabatsinze ugasanga nabyo bibateza imbaraga kuvuga ngo iyi mase nubwo ku rupapuro Senegal wavuga yuko wenda ifite nk'amahirwe 55 ku ijana kuvanaho Misiri ariko bizaterwa n'umutwe wa Senegal niba koko batazagira excès de confiance bakaba babyaza umusaruro amahirwe bashobora kubona muri uno mukino bishobora gutuma iyi mase bayitsinda ariko ni mase isa nk'aho ikomeye kubera yuko ni amakipe afite amezi abiri akinye ku isi n'igikombe cya Afurika bivuga ngo mbitse yabo harimo guhangana gukomeye cyane noneho ngo tukabivana mu makipe y'ibihugu tukabishyira hagati y'umukinnyi nka Salah na Sadio Mane bakina no muri Liverpool cyane yuko nyuma yaho havuze amagambo menshi yenda bishobora kugeza no umutoza w'umuhanga nk'ayo iyo gari kuri kuvuga ngo iyi mace hagati ya Salah na Mane izasiga uretse n'ibihugu bibiri ahubwo na hagati yabo ni mace kuva mu gikombe cya Afurika kujya muri baraje y'igikombe cy'isi ngo bizasiga amateka no guhangana gukomeye cyane bizakomeza no kubakurikirana ndetse no muri karere zabo zakomeza gukomeza kubera ko uri mu kazi reka natubwire kuri match ya DR Congo mutoza Hector Cooper aza guhura na Vahid Halilhodžić w'ikipe ya Maroc n'umukino ubona gute Congo yashyiriweho miliyoni y'amadolari nka motivation Congo urabona yakwikura mu nzara za Maroc Congo zirumvikana iyo bageze hano iyo hari matche zikomeye bakize matche ikomeye birasakuzwa nyine hakubera na motivation bagiye guha abakinnyi ariko ukurikije ikipe ya Congo ukuntu ihagaze uyu munsi ni ikipe itari bake ni ukuvuga ngo ni ikipe iza kuza nk'izamu kerekana itanga icyizere yuko hari ikipe igiye kuba nziza yongeye subira inyuma ni ikipe idafite stability ubwo ndavuga muri abatoza bahindukira bahindagurika abakinnyi bahamagarwa ntibe hakaba matche bemera kuza gukina izindi ntibaze ni ukuvuga ngo ntabwo ari nubwo wenda babaye motivation bakavuga byinshi ariko ntabwo ikipe ya Congo ku rupapuro wayigereranya n'ikipe ya Maroc kubera ko ikipe ya Maroc aribyo twabonye mu gikombe cya Afurika gishize hari abakinnyi bari ku rwego rwo hejuru kandi ni ikipe ifite discipline n'umutoza ufite igitsure gikomeye cyane ku buryo ntabwo mbona ko ikipe ya Congo nubwo aya mahirwe aba ari mu kigo agomba kuyashakisha ariko tugiye kubifatira ibifatika ubwo ndavuga professionalism y'abakinnyi ba Maroc ndetse n'umutoza w'umuhanga wa Maroc ntabwo mbona ikipe ya Congo ifite amahirwe yo kuvana mu kipe ya Maroc tugushimire cyane Frank Romeo Kabera ugira umunsi mwiza Isa nayo murakoze umunsi mwiza. Hanyuma rigane tugaruke hano muri studio. Frank Romeo Kabera ati DR Congo ni ikipe idahozaho. Rimwe abakinnyi barahamagarwa bakitabira ubundi ntibitabire. Staff technique zirahindagurika. Aratubwira ati muri match ya Senegal ishobora kuza kugira ikintu cyitwa overconfidence kikababera disadvantage. Wowe urabibona gute izi matches zombi? Reka duhere kuri match ya Congo. Match ya Congo ni match ubona yuko mu by'ukuri yahagurukije igihugu cyose. Wabonye ko hari abakinnyi Stade Martir yo kuba iri bo yuzuye byo ntago bishinikagwa. Ntawabyirengagiza rwose. Iruzura no hejuru. So bafite match ebyiri ibanze no kwishyura ibanza ubwayo reka tubanze tuvuge yuko mu byukuri Congo uyu munsi wa none yagaruye abakinnyi benshi yagaruye abakinnyi bayo benshi harimo nka Elie Meshak yuhamagariwe na Perezida wa Repubulika ya Congo nyine birumvikana ariwe Antoine Tshisekedi baganira rero yamwemereye kugaruka gukina ikipe y'igihugu hari nabandi bakinnyi barindwi ikipe y'igihugu ya Congo yamaze kuzana bivuga yuko kuri uno munsi none mu byukuri kongera zwe ifite bisatirizo bikomeye cyane ufite umuntu nka Cedric Bakambu umusore umeze neza mu Faransa akabaza abademir Simbokani ukaba wagize amahirwe yo kugorora umukinnyi nka Elie Meshak biratanga icyizere kandi Congo ifite ekipe ikomeye nuri abakinnyi bayo ba Chancen Mbembe bakina muri za Porto kari abasore nka ba Yannick Bolasie ukari ba Gael Kakuta ukari abasore nka ba Mbokani na ba Bakambu twavugaga si ekipe mbi ku mazina ariko sasa uburyo bwo guhuza umukino ese kuza muri iyi match contre imwe mu ma equipe muri Afrika nanone yatweretse umukino mwiza mu gikombe cya Afrika nubwo itagitwaye ariko mu byukuri abantu bose basigaranye izina Maroc mu bitekerezo byabo so
nayo irabura abakinnyi batarije bamanze kwanga kuyikinira barimo Hakim Ziyech harimo umusore nka Mazraoui biraza gutuma rero umutoza Vlahovic wabo nawe aza gutekereza nyine uburyo bwo kwari nyine equipe uko yari imeze muri Coupe d'Afrique. Yes, nibyo Congo umuntu ko yari ko ifite avantage iri mu rugo atmosphere y'abafana kalite mu bakinnyi ifite naya chance ariko Maroc ntabwo nayisuzugura cyane kuburyo nabwo ayikora imace Kongo izapfa kubona kalifikasiyo byoroshye. Nabonye amagambo akomeye cyane y'umuherwe uyobora ikipe ya Tete Mazembe Moise Katumbi yavuze ko nyuma ya kalifikasiyo y'ikipe ya Mazembe muri Confederation imitima y'abakongomani yose bagomba n'ibitekerezo kubyerekeza ku ikipe yabo y'igihugu kuko bakeneye kujya muri Qatar. So ni match iza kuba ikomeye Kongo match runs umuntu ya chance ariko sizi kifite ubushobozi bwatsinda Maroc byayi garantisa ko izayisezerera mu rugo. So itayi ariko impinduka bakoze zo kuzana Hector Cooper zari ni impinduka nziza kuko zanatumye babwira ati ngi ibintu byo gushakira abakinyana muri Rina Foot cha championnat Kongo byo mu byibagirwe yazanye abakinyi barindwi bashya babakongomani muri equipe nationale harimo n'abatari baheretse mu bayere yamishaka bose twavugaga. So biratanga icyizere mu byukuri ishaka gutsindira match cyangwa sikayinganya wenda gutakariza mu rugo biragoye nawe gusa kuri Kongo abanyamaroke bitonde kuko mu mikino itatu imaze guhuza Maroc na Kongo umwe warahunganyije undi bara ibiri bara imwe yatsinze umwe undi barawunganya. Maroc rero irajya muri Kongo ibizi neza yuko mu gikombe cya Afrika uburyo bavuyemo bavanywe na Misiri kuri penalty ni ibintu bigayitse ariko none ubu ngubu kugira ngo bongere bisubize icyubahiro match yetu ni kuwa kabiri. Fopa bari bukore kuri match uyu munsi kuri Stade de Montmartir noze mbona Hector Cooper yahamagaye abakongomani bose ati support mbakeneyeho Stade de Martire yuzure abakongomani hariya mwigira ubururu n'umutuku nabo barabizi ko match returu muri Maroc imiriri zaki ushashe bizakari umwarabu atakatise rega arya muza 16 warurino nabo ruri muri Kenya ndi hano muri cyane muri cyane iko cyane waruhari cyane wabonye icyo bitiko so ibenge ko wabonye ikosora rya mu mifanire aho yabakonga bagurukira cyane no bakazamukira cyane match ba za ikotite izikipe zose ziriho nakira imikino ibanza ntayo uri kubona rwose ipfa gukora ikosa ryo gutakariza mu rugo wenda nkagana na Nigeria niho ubona harimo ikintu cy'ikinyuranyo ariko nagana yagerageje kuzana abandi bakinnyi nyuma nawe ko yagerageje kubona impinduka nyuma yo gusezererwa nabi muri Coupe d'Afrique ariko ubundi even na Egypt kuri Senegal ntabwo wakwizera ko Senegal ibuze gukora nk'ibyo yakoze. Mwibuke ko Senegal iri na favori muri Coupe d'Afrique byasabye penalty shootout bivuga ngo Misiri imwe ma equipe utapfa gusuzugura kuko nimwe ma equipe afite izina rikomeye cyane mu byukuri hano ku mugabane. So none icyo twavuze cya atmosphere y'abafana nibyo bikomere bafite byo kuba baratsinzwe n'ikipe ya Senegal byanga byakunda iyi match Misiri iratanga ibyayo byose ariko ndimo ndagaruka ku kindi kintu cyo kwirezeriva ni ibihingahe watsinda byakugarantisa yuko uri busezerere ikipe wayo nanone kuwa kabiri Senegal kuko Senegal nayo iyi position de force Egypt iri bujye mu uyu munsi nayo izagira kuwa kabiri kuri stade yabo cyane izaba iri mu rugo yo confidence izaba ifite nkuko bivuze Senegal iraza gukina ibara resulta iri positive yaba kunganya cyangwa gutera kuko iri abivuga ati ni inyuma nuri Dakar ntabwo izamba mu nzara kandi karitsira ifite Senegal ntabwo ari ibintu byo kuvuga ngo Senegal ibuze abakinnyi ba gukubitira mu rugo iyi ifite karitsira ifite abakinnyi muri cya kirimo iki gihe Europe bahita niba ari duziyemo arondisomo apana arondisomo umufana se umufana wa 12 afite umwita binanse muri stade cyane akisere ni ukizi cyane ariko ngizi kipe zose ziri mu rugo kuri uyu munsi wa none ziri favori ndi kuzi Cameroon iyo irakora iyo bwaba no kwibiriba ndabona itatsinda yagerageza gushaka resulta iri positive kipe ntabona neza ni Ghana yo ari igihe Nigeria yanayikubitara mu rugo Nigeria irabizi Cameroon irabizi ko ibridita hava nayo igomba guprofita match ibanza